kugira ngo mbanze nshimire icya mbere na mbere abanyamakuru bitabiriye ikiganiro mbifuriza ikaze kuko tumaze igihe Covid yaratumereye nabi nishimiye ko twongeye gukora ku buryo buri imbonankubone buri physical nyuma y'imyaka igera kuri ibiri abantu badahura ngo baganire ku bibazo by'igihugu cyane cyane mwebwe muri abafatanyabikorwa bacu beza mufasha nk'uko nababwiye ushize mudufasha nka leta kwirakwiza ingamba tuba twashyize dushaka gushyira mu bikorwa no kuziganiriza abaturage ubwo duherukana rero hari muri Covid hagati tuganira ku kibazo twibanda cyane cyane ku bibazo by'ubuzima biraba ari cyane cyane kurwanya Covid nicyo kiganiro duherukana kugirana kandi twishimiye ko muvuye hano mwadufasha kongera kudufasha kwigisha abaturage akaba ndetse impamvu duhuriye ngaho uyu munsi nuko ibyo twashakaga byashobotse nuko byashobotse twaripimishije turikingiza tubifashijwemo icyo twakwita kwigisha abaturage twese turigishanya cyane cyane itangazamakuru mwagize muri runini rutuma rero ku mibare ya Covid igenda ishira igabanyuka kubera iyo ifoto yakozwe mwagize muri nkangira ngo mbashimire ubwo rero icyo mwakoze nicyo cyongeye gutuma duhurira ahangaha kandi nidukomerezaho n'ubundi tuzongera tubahurira muri rusange rero ingaruka z'icyorezo cya Covid murabizi murabikurikira zagize zishe ubukungu bw'isi yose haba ari mu gutanga umusaruro hari mu guhahirana ubucuruzi byose byagiye bigira ikibazo ndetse urebye n'imibare y'uburyo twagenda tuvuga izamuka ry'ubukungu ku isi ryagumye hasi muzi ko ryagiye no hasi cyane iyo mibare mwarayibonye ndetse yagana ugiye kinini cyane ariko ndagaruka cyane cyane ku y'u Rwanda ariko mbere ko nze ku Rwanda kuko turuga ryo ikintu cyitwa ubucuruzi ndashaka kubabwira ko no ku isi yose kuko u Rwanda turi igihugu kiri ku isi nyine ibyo dukora bihora na context y'isi yose ku isi yose buriya ubucuruzi bw'isi bwamanyutseho umunani hafi n'ice biri ku ijana mu mwaka wa 2020 ni ukuvuga ko uko ubucuruzi bwagize iyo ngaruka mbi ya Covid ubwo ku isi niko natwe tugiye ingaruka hano imbere mu gihugu nkaba ngira ngo rero tuvuge ubucuruzi rero twumva ko u Rwanda ntigucuruzanya ahubwo rucuruzanya n'amahanga niyo mpamvu umubare mvuze wa uko bwarasubiye inyuma ho 8.2% muri 2020 byumvikane ko nibyagiye tuba mu Rwanda byaturukaga aho ngaho iyo ngarutse ku bukungu bw'igihugu cyacu uko twari twabupanze mbere ya Covid murabyibuka bakurikiye gahunda twita NST1 yatangajwe mu mwaka wa 2017 twe twihaye intego y'uko buri mwaka twagenda dushakira kuri mwaka twa dukura ubukungu bwacu bwagira bwatera imbere growth ya nibura y'icyenda ku ijana twe twihaye icyenda n'igice kimwe ndetse urebye uko twagiye dukura mu bukungu mbere y'uko Covid itangira twasaga n'abiganaho twa twanabigezeho kubera ko uvuye 2017 yego twari turi kuri kane ariho twagizeho NST1 ariko twagiye kugera muri 2019 growth yacu izamuka ry'ubukungu ryari maze kuba 9.5 iyo ntego mu rwego twasaga n'abayigezeho Covid rero hwiziye mwarakurikiye twagize nubwo tujya muri munsi ya 3.9% munsi ya 0 munsi ya 0 kubera Covid icyo gihe marabizi ubuzima bwarahagaze umusaruro uhagarara tugira ingamba nyizo kumenya ko bizera tumaga abantu badashobora kongera gukora icyo ndibuze gukora ko hano cyane ngira ngo twese twumve n'abanyarwanda ndetse kinasobanura ko ingamba zafatwaga zahuraga n'ibyabaga nuko muri buze kwibanira ko bimwe bigaragara ama inzego zagiye zishobora gukomeza gukora mu gihe cya Covid zashoboye gufasha ubukungu bwacu kutagwa mu mazi cyane kudahomba cyane ndabigaruka nko ku rwego rw'ubuhinzi iyo rero urebye uko muri icyo gihe izo sectors zagiye zikura ugasanga nk'ubuhinzi bwa kuri 6.1% muri 2018 twagiye kugera muri 2020 nibura bwo bugira 0.9 kuko nk'uko mu bizi no twakoraga lockdown ubuhinzi twakoraga ngo bukomeze nibura abantu bahinge basarure ariko rero nk'inganda kuko inganda zisaba movement y'abantu cyane no kujya ku kazi cyangwa services twagize hasi ya 0.4 munsi ya 0 muri service tugira hasi ya 0.5 ibyo byumvikana ko ingamba twafataga muri Covid zisobanuye ibyo twagezeho kandi byatumye ubuzima bwacu bukomeza kubaho iyo urebye rero n'uburyo ari ubucuruzi abyo twakuraga hanze mu gihe cya Covid twarakomeje kugerageza ibiva ku buhinzi ariko cyane cyane kujyana hanze ibiva ku buhinzi
na minerals zimwe na zimwe ariko rabiva hanze akenshi twongiyemo cyane cyane ibiza gufasha ubwo buzima bwo kugira ngo turwanye icyorezo cya covid ibyo byarakozwe kandi no musaruro twashoboye kugenda tubona utuma tubona ubukungu bwacu uyu munsi bukiri ku murongo ngarutse rero ku rwego rw'ubuhinzi navuze rwashoboye gufasha ekonomi yacu kutagwa cyane cyane hasi ubuhinzi muziko hari investments tubukora mara amafaranga tubishyiramo nka guverinoma ndetse abaturage nabo bagashyiraho kabo bahinzi borozi bagahinga bakorora nabo bagashyira investment nini cyane ariko muziko hari n'ibintu bihuye na climate change bihuye nuko ikirere kiba kimeze dufashe nk'uyu mwaka ndagira ngo bize kugenda bisobanura ikiganiro turuze kugerana nk'uyu mwaka muziko twagize ibiza by'ibice bibiri wajya muri mu ntara y'uburasirazuba muri Eastern Province habaye icyo mu Kinyarwanda bita amapfa izuba ryaravuye ryinshi ryumisha ibihingwa batungwa mwabura n'ubwatsi bwo kurya kandi buri ntara y'uburasirazuba ifite ukuntu itunga u Rwanda kujyana cyane cyane n'ibinyampeke serious cyane cyane ibigori ndetse n'ibishyimbo ibyo rero byatumye ariko sicyo cyabiteye ariko twahize dufata imyanzuro ihuta abakurikiye mwarabibonye aho twavuze duti kugira ngo ukungu butagwa hasi cyane naya ntaragaburaga igihugu ku bijyanye na serious naye kabura ikitunga n'igitunga cyari cyo igihugu gisigaye twashyize ikintu cya irrigation dufata imirimo imwe n'imwe yarinzemo ibyo bihingwa igera ku ire gitari 2007 dushyiraho uburyo budasanzwe bwo gushyiraho irrigation ngo no kushyira mama kuhira ku buryo bukurikiranye cyane ku buryo umusaruro nubwo waje kugwa mu rwego rw'igihugu ntabwo waguye bikabije cyane mu byukuri iyo turebye neza nubwo tukirimo gusarura bamwe batarangiza gusarura ariko tubona umusaruro uzagwa ku bice nibura 6% no kuvuga ngo wava nko kuri toni 378 twari twarasara umwaka ushize ukagana kuri toni 357 hafi aho ngaho tukumva nibyo ngivyo izo mbaraga zashyizwemo zaratanze umusaruro bitatuma tujyo twita ko tuzajya muri food insecurity ngo tuvuge ngo ibiryo bizabura cyane nibindi nibishyimbo byagera muri akukari nabyo muri iyo ntara nabyo byavanye isoko kabiri ku ijana ariko hari n'ibindi bihingwa muri iki gihe byazamutse bitera muri iyo ntara nk'urebye imyumbati byazamutse 23% ku ijana ukareba umuceri wazamutse 8% ndetse n'ingano zazamutse 29% izo tweza mu Rwanda ibyo rero biraduha icyizere ko investment dufatanye n'abaturage kwishyira mu buhinzi ari abahinzi borozi ibyo bikorera ari nibyo twe tubafasha nka leta bigenda bitanga umusaruro ariko ndibuze kuza kubigarukaho icyo nagaruka rero kubijyanye n'ingamba hari ingamba zagiye zigenda zifatwa mu rwego rw'isi twe twese kuzamuhura ubukungu mu by'ukuri covid itangira twese ntabwo twe tuzi kwizatinda namwe kandi bazako ariko mwari mubizi twagize mu hagati mwaka 2020 twibaza ko covid itangiye kugabanyuka nubwo aje gutungura igakomeza dutangira kwibaza ngo ariko covid iramutse igabanyutse uyu munsi twazamura dute ubukungu bwacu niho twariye gushyiraho ingamba twise izo kuzahura ubukungu iyo rero izo ngamba rero ikizigize cy'ingenzi nicyo ndagarukaho kugira ngo tuze kugaruka no kubijyanye n'imigurire n'imigurishirize mu Rwanda icya mbere cyari kisha ubukungu cyane mu gihe cya covid ni ingendo mpuzamahanga zahagararaga ingendo mpuzamahanga zidahari n'ibicuruzwa ntibigenda n'abajya mu kazi ntibagenda bajya gukora hirya no mu nganda ikindi nk'uko navuze ni gahunda zaguma mu rugo zagiye zigenda ziba nyinshi ku isi yose mu binyuranye bigatuma abantu badakora bigatuma nyine ibikenewe niboneka ku bukungu bidahagije bidahura ndetse haje imikino cyitwa igabanyo y'abakozi ahantu benshi abakozi baragarikwaga nyine none haza n'ikintu gikomeye cyane cyo twise ikiguzi cy'ubwikorezi shipping cost ibintu bigomba kuva mu gihugu bijya mu kindi byaje ibibazo byinshi mwumva icyo bitangwa ni containers container ku isi aho niyo wagura ibintu kubipakira byashobora kugora ndetse wanabipakira bigatinda mu nzira icyo kibazo mwari gikurikiranye kiri mu byagize ingaruka ku bihugu byose kugira n'ubucuruzi n'imihahirane ku isi ariko noneho kigira ingaruka zikomeye twebwe nko ku Rwanda nyine nk'igihugu kiri kure yaho tweza ibintu byinshi ndagira ngo mbahe urugero wowe naho cya kontineri kugira ngo tuvuga tujye dushya no mu bibare kugira ngo niyi bintu bije guhenda tujye twumva icya biteye abakora mu bucuruzi bakwereka ko kontineri ashobora kukodeshwa amafaranga amadolari 500,000 kugira ngo muri China mu Bushinwa igere mu Rwanda ubu ngubu biri hagati y'180,000 mwumva iyo niba ari kontineri imwe mwumva impact ingaruka mbi bihita bigira ubukungu bwacu
n'imihahirane yacu n'abandi bantu bo hirya no hino. Urwo ni urugero rumwe, ntabwo ndavuga imibare myinshi uyu munsi, ariko ndagerageza kuvuga ibintu byatuma twumva twese ari mwebwe mu itangazamakuru ndetse n'abanyarwanda kugira ngo twumve neza uko ubukungu bwacu buhagaze uyu munsi. Icyo rero ikindi nakongeraho kijyanye n'ibyo n'ibikomoka kuri peteroli. Ibikomoka kuri peteroli byagiye bigenda bizamuka. Urugero naho hano uko nk'igiciro cy'akagunguru murabizi cyo bita barira mu Kinyarwanda bita akagunguru. Urebye muri uyu mwaka wa 2022 kigeze ku madorari 123, ariko ubwo kimaze ko bihindagurika buri munota. Ni rimwe mu mubare wagaragaye muri uku kwezi muri average mu kuza ndengo kirango niko twabivuga 123. Ariko wareba mu mwaka wa 2020 muri icyo gihe cyari amadorari 63, murumva ko kikubye kabiri. Ibyo rero bitwereka ko iyo peteroli zamutse ubu turindira n'izindi ngaruka zose zijyanye nabyo. Ariko ndaza kugaruka ku bijyanye n'ingamba nka leta twafashe zatumye, nubwo tugenda tubyumva mu mibereho yacu ariko bidakomerera cyane cyane umucuruzi n'umuguzi w'umunyarwanda, hari ingamba zashyizweho. Ku ngamba rero zashyizweho cyane cyane twashyizeho kugira ngo dushobore kugenda tuzahura ubukungu, ndababwiramo nkeya izindi nyinshi abanyarwanda barazizi, ntabwo leta yigeze ibatererana, leta ibahora hafi. Ariko iby'ingenzi ndaza kugarukaho mpereye kuri ibyo bya peteroli, hari nkunganire subsidy twagiye dushyira mu giciro cya peteroli. Mwebwe hari abatwara imodoka ngira ngo arigemo n'igiciro kuri pompe, ariko numenye ko ari amafaranga yatashyiramo buri mezi abiri. Buri mezi abiri buriya tuvugura igiciro cya essence na mazutu, tukareba ngo dushingiye ku biciro mpuzamahanga kuri pompe umuntu yakabonera peteroli cyangwa essence amafaranga angahe. Iyo dusanze bigiye kuzamuka bikabije cyane cyane mu gihe cya covid, twari dufashe abanyarwanda gusohoka muri covid twemye duhagaze neza, twagiye dushyira amafaranga nka leta atuma igiciro cya mazutu na peteroli kitazamuka. Ibyo ndagira ngo byumvikane, iyo dukoze icyo ntabwo ari ukugira ngo twereze abagenda mu modoka gusa, imodoka zimwe tugendamo abantu ku giti cyabo, ahubwo tuba tuzi ko public transport, imodoka itwara abantu benshi, iyo mazutu izamutse ziriya modoka zo n'amakamyo atwara ibicuruzwa bindi inyinshi zikoresha mazutu. Nubwo ngo igiciro cya mazutu kizamutse cyane, nyiri kamyo cyangwa se nyiri bus nawe amafaranga ashyira ku giciro cy'umugenzi cyangwa se akayishyira ku giciro cy'ibiribwa cy'ibicuruzwa. Ibyo rero tubikora kugira ngo twirinde ko iyo dushyize subsidy muri peteroli, mu by'ukuri yego n'ufite imodoka ku giti cye tuba tumufashije, ariko tuba dufasha cyane abaguzi bagura ibicuruzwa bindi kugira ngo impact ya peteroli itabagiraho ingaruka mbi. Ndaza kubaha zimwe mu ngero zifatika. Ibyo rero twabikoze kuva muri covid kuva mu kwezi kwa gatanu, ntabwo nda twabatangaje ariko nzi ko hajyaho message zimwe kuri radio na televiziyo. Ariko nayo mbabwire ko kuva mu kwezi kwa gatanu k'2021, ntabwo igiciro cya essence cyangwa mazutu mubona kuri pompe aricyo cyakabaye kiba gihari, burya kiba ari gitoya ugereranyije n'icyakabaye gihari iyo leta idashyiramo inkunga. Leta irakomeje kugenda ishyiramo inkunga kugira ngo dushobore kugira ngo isoko ryacu abaturage badahungabana. Ikindi cyakozwe, ubwo ndaza kugaruka ntangi ngero, ariko ikindi cyakozwe muri ibyo bijyanye no kugerageza uko twabyutsa ubukungu bwacu nyuma ya covid, hagiye kigeba cyo kuzamura ubukungu twita economic recovery fund, nacyo ndaza kukigarukaho mwese mwagiye mucyumva, ndetse kigerageza gufasha inzego zose uvuye ku bukerarugendo ukajya ku business zindi zinyuranye, ndetse kigera no kuri public transport abantu batwara abantu benshi. Hagiyeho kandi programu yihariye aho twavuze tutari ko nk'igihugu ntabwo dukwiye no gukomeza kwiga uburyo bwa resilience bwo kwigira cyangwa kwihagararaho, niba ariko nabyita. Twa covid itangiye twabonye hamwe twe dufite ibibazo, ibintu bimwe twumvaga bishobora kwera mu Rwanda, gusarurwa mu Rwanda, gukorwa mu Rwanda, dusanga bimwe tutarabikoraga. Dufata ikintu cyo gushyiraho programu idasanzwe iyo twayise ngo manufacture and build to recover. Mwarayumvishe yo kugira ngo tuvuge ngo muri izi sectors ziri specific, umuntu ushaka gukora uruganda rukora ibintu bine urwanda rukenera umunsi kundi niyemeza kubikora, hari ibintu byinshi leta imukuriraho byinshi cyane, imisoro n'ibindi. Kugeza uyu munsi nabwo ndaza kubwira uko duhagaze, ariko izo nganda zihera ku bintu dukunda kubita must have product, ibintu twumva dukeneye mu Rwanda. Umunyarwanda ntakwiye kubura icyo kurya, umunyarwanda ntakwiye kubura isabune yo gukaraba cyangwa gufura imyenda, umunyarwanda ntakwiye kubura amavuta yo guteka, umunyarwanda ntakwiye kubura ibintu nk'ibyo byibanze cyane cyane inganda zifuza kubijyamo, tuziya package
ituma bakora akazi neza ku buryo byihuta. Ikindi nuko tubaha igihe, ntabwo ari zangando utangira ngo uruzamare imyaka myinshi rutaruzura, tuguha igihe kugira ngo ushobore kubenefit kubona ibyo leta yakwemereye. Hanyuma ikindi kintu cy'ingenzi rero twavuze ku bunzi bwafashe ubukungu bwacu kutahungabana, hari inkunganire yongeye mu buhinzi mu ifumbire. Muzi ko ifumbire ibiciro mpuzamahanga nabyo byagiye bizamuka cyane nk'ibyo byituruka kuri peteroli, ariko dusanga leta idashyizemo amafaranga umuhinzi n'umworozi wacu uyu munsi adashobora kugira imbaraga zituma iyo fumbire ayibona ngo afumbire ahingi yorore. Hari inkunganire mwumvise twasubiye mu minsi ishize nayo, aho leta yashyize amafaranga mu biciro by'amafumbire anyuranye kugira ngo abahinzi bacu bashobore kubona ifumbire ku giciro gitoya.